Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwa mbere uje kuri cyano mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu bakurikirana iyi cyano kugira ngo ujye ubasha kubona inama nziza kandi zubaka mu rukundo. Uyu munsi rero ndagira ngo subize umwe mu basore banyandikiye ndakeka ariko niba uri kureba iyi video nawe ushobora kuba ufite ikibazo nk'icyo. Umusore yaragize ati nakundanye n'umukobwa ariko kuri ubu ngubu mu by'ukuri ndananiwe kubera yuko aranshanga cyane. Uyu munsi mbona yuko anyishimiye ejo nkabona abivuyemo. Uyu munsi akambwira yuko atanshaka ubu ndakansaba imbabazi yuko ashaka kongera usubirane. Mu by'ukuri sinzi ikintu nakora muri makeya n'iki wamfasha. Ikigaragara ni uko ababaye cyane kandi akaba afite urujijo mu by'ukuri rutuma asa nk'aho yihebye. Uyu munsi rero ndagira ngo nguhereze ibintu 14 mu by'ukuri birabasha kugusobanurira umukobwa ushaka kuba uri kumwe nawe mu by'ukuri nta yindi ntego afite muri urwo rukundo uretse kuguteshereza umwanya. Nta kindi rero wakora muri uyu mwanya numara kubona ibi bintu byose 14 ubirebe uko nabiteganyirije kuko ni ibintu nakoreye ubushakashatsi kandi bigaragara mu by'ukuri ku bakobwa bagera kuri 90% bagaragaza ibimenyetso mu gihe bari kuguteshereza umwanya. Ikintu cya 14 byo ni kimwe mu bintu mu by'ukuri kiraguhamiriza yuko umukobwa aguteshereza umwanya kandi nubwo ugumya uhatiriza. Reka tujye ku kintu cya mbere ahangaha. Uzasanga umukobwa nta mwanya aguhereza ndetse umwanya bwite mwiherereye muganire kugira ngo murebe aho urukundo rwanyu ruri kuva ndetse n'aho ruri kugana. Iki ni kimwe mu bintu azakwima mu bintu bishoboka byose ashaka gukora rimwe ariko mu by'ukuri ni kimwe mu bintu bikugaragariza yuko umukobwa nta mwanya agufitiye cyangwa se mu by'ukuri ntago afite gahunda yo gukundana kuko niba atakubonye umwanya mwembi muri hamwe muganira kugira ngo murebe aho mugana ni kimenyetso simusiga kibikwereka yuko mu by'ukuri atagufitiye umwanya. Mu gihe ataguhaye umwanya kuri telefone muganira icyo ni kimwe mu bintu bikwereka yuko mu by'ukuri nta gahunda afite muri uwo mubano wanyu. Ikintu cya kabiri ahangaha kiguhamiriza yuko umukobwa agutekereza umwanya ni uko uzasanga asubiza mesaje zawe mu by'ukuri atinze cyangwa se akanazihorera nkana. Iki rero ni ikintu kimwe kizabiguhamiriza 100% yuko umukobwa adafite gahunda yo gukomezanya nawe mu rukundo. Ushobora kuba wandika kenshi cyangwa se uhamagara kenshi ariko yagusubiza ugasanga ijambo rigufiya cyane. Iki ni ikintu kibiguhamiriza 100%. Iyo umukobwa yanditse ijambo oke cyangwa nibyo cyangwa yego aba akwima amagambo yo gutuma mu by'ukuri ikiganiro gikomeza. Ni nayo mpamvu akoresha izo nteruro ngufiya kugira ngo ubure aho uhera wongera kubaza ikindi kibazo. Ikindi ahangaha uzasanga umukobwa akoresha ijambo akenshi yuko atari tayari yo kuba muri uwo mubano cyangwa se atari wedi hari ibintu byinshi ahugiyemo mu by'ukuri yuko umufatiranye ya nubo n'umukobwa avuze ijambo nk'iryo ngiryo ni uko mu by'ukuri ashobora kuba adafite gahunda na nkeya. Ni ugufungura amaso cyane mu gihe uganira n'umukobwa avuze ijambo nk'iryo ngiryo yuko atari tayari cyangwa se ikindi kintu cyose kikwereka yuko atishimiye kuba muri uwo mubano ashobora kuba avuga ni kimwe mu bintu bikwereka yuko ntugumye guta umwanya wawe mu by'ukuri. Hari abantu benshi bashobora kuba bashimira cyangwa se bakwifuza kuba babana nawe so mu gihe rero ubonye yuko atishimiye cyangwa se ataguhaye uwo mwanya cyangwa akakwereka yuko atari tayari ya ugomba kumenya icyo ugomba gukora. Ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa akenshi akwigaragariza yuko rimwe na rimwe arakwishimira ubundi ukabona arahindutse. Ugukunda yirinda kuba yagushyira mu rujijo rwatuma wibaza kubera iki umera muri ubu buryo uyu munsi ejo ukaba muri ubu bundi
ugukunda mu byukuri ntago gushyira muri iyo position ya icyo ni ikindi kimenyetso rero mu byukuri ubona kuje uyu munsi ejo agahinduka akongera akaza agahinduka icyo ni kiguhamiriza yuko nta gahunda na ntoya afite muri uwo mubano wanyu ikindi akwandikira kuko hari icyo amukeneye iki ni ikintu umukobwa mu by'ukuri udafite gahunda yo gukomezanya nawe ahubwo hari icyo agucaho uzabona kimuranga kimeze nka identite ya uzabona umukobwa akwandikiye cyangwa se aguhamagaye mu by'ukuri kuko hari ikintu akeneye amayinite se yarangiye ukeneye se kohereza amafaranga yuko yakemura ibibazo binini akeneye se yuko wamurandira serivisi runaka niba hari icyo agiye kumufashaho mu by'ukuri azi yuko anytime aguhamagara araza kukubona cyangwa se icyo yavuga cyose urahita ukimukorera muri ako kanya kuko abona yuko umwitayeho ya icyo ni ikindi kintu simusiga nubona ataguhamagaye mu buzima busanzwe muganire cyangwa se hari ikintu ushaka kugira ngo mugereho ahubwo akaguhamagara kuko hari serivisi akeneye yuko umukorera ya icyo ni ikindi kimenyetso simusiga ikindi aha kandi wasanga yakwandikira kuko afite irungu cyangwa se akeneye atansiyo akagushotora akakwandikira nk'akantu kagufiya katuma mu by'ukuri wongera ugasubira muri ya mude imwereka yuko umwitayeho cyane ubundi agakora iki agahita atakaragara cyangwa se ukabona ahise yiburisha mu by'ukuri akagutera urujijo iya ahangaha abakeneye atansiyo ni nayo mpamvu akoresha ubwo buryo iki rero ni kimwe ugomba kubona kandi ukafungura amaso yawe ikindi ahangaha uzasanga yica gahunda kandi urasanga yirinda yuko yanakubwira ati ese reka tubisubike turebe yuko twakora ikindi gihe ahubwo uzasanga ari wowe ubaza uti ko byapfuye uyu munsi ese hari ukundi twakongera gupanga muri we mbese uzasanga atabishishikariye cyangwa se afite morale yo kumva yuko yakongera akaguha gahunda cyangwa se akiyesikiza mbabarire byagenze gutya na gutya reka turebe ku wa gatatu cyangwa se mu cyumweru gitaha uzasanga icyo kintu kitamuzamo cyane ahubwo aricecekera akarindira yuko wowe wongera gutanga iyindi gahunda umukobwa rero ugukunda ntabwo ari uko nguko agenza ibintu wari wabona aho umukobwa yicara yumva yuko nta kintu na kimwe mu by'ukuri yakwikemurira ahubwo ibintu byose ari wowe abitezeho yawe iyo ubonye umukobwa mu by'ukuri yumva yuko ubufasha bwose ni wowe ujya gukora ni wowe ukora buri kintu cyose aricaye aho ngaho mu by'ukuri azi yuko uramukemurira ikibazo kiri cyo cyose yaba akeneye bitewe n'uburyo ashobora kuba ateye ni umukobwa mwiza yumva yuko ibintu byose yavuga byahita bikemurwa ako kanya umukobwa ukoresha rero ubu buryo ni kimwe mu bintu nabyo bigomba kukwereka yuko mu by'ukuri nta gahunda mu gihe ubona yuko atari capable yo kwikemurira ibibazo bye bwite ahubwo akumva yuko ubufasha ari bwo bwose ari wowe abusaba cyangwa se ari we ugomba kubikemura icyo ni ikindi kintu kikwereka yuko akuriho kuko agucaho icyo kintu gusa uzasanga uyu mukobwa iyo muri kuganira mu by'ukuri ntabwo aba ari like muri iyo moment uzasanga atitayeho kukubaza ibibazo ibyo ari byo byose bishobora kuba byatuma akumenya kurushaho cyangwa se we akureke unamubaze n'ibyo bibazo kuko n'iyo umubajije ikibazo icyo ari cyo cyose kimwerekeyeho usanga acisha hirya no hino mu by'ukuri akirinda kuba yaba open cyane kugira ngo umumenye nawe uzasanga rero umukobwa gukunda yirinda kuba yakubaza cyangwa se wamubaza ibibazo ibyo aribyo byose ngo abibonere ibisubizo ubundi ugasanga niba amuganira akuzaniye ibintu mu by'ukuri ubona yuko bidafite n'aho bihuriye n'ibyo murimo muraganiraho akuzanira amasije atandukanye aho kugira ngo akomeze kucyo mushobora kuba mwaganiragaho icyo ni ikindi kimenyetso rero simusiga kigaragaza umukobwa udafite gahunda ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa niba atagufitiyeho gahunda azashaka uko ashoboye kose mu gihe azi neza yuko muhura cyangwa se mufitanye gahunda usange akururana n'abandi bantu b'inshuti
inshuti ze cyangwa se abavandimwe be icyo ni ikintu kizamukwereka yuko mu byukuri kuba kururana n'inshuti cyangwa se abavandimwe ni kimwe mu bintu bikwereka yuko nta mwanya gufitiye ahubwo waza ukisanga nawe ukinjira muri iyo group ikindi ahanga uzasanga umukobwa mu byukuri akwereka yuko atazi icyo umubano wanyu usobanuye sibyo umubano wanyu hari igihe abibona yuko ari ubushuti busanzwe cyangwa se mu byukuri akavuga ati ngira ntago mbizi ibi bintu turimo sinzi aho biva sinzi aho bigana you know reka tubihereze umwanya ahari kera tuzamenya icyo bisobanuye niba turi gukundana cyangwa se ari ubushuti busanzwe muri makeya uzasanga muri we abikwereka muri ubwo buryo ntago abazi neza yuko hari urukundo hagati yanyu mwembi ahubwo akwereka yuko nawe atazi ibyo umurimo mwembi ya iki ni ikindi kintu mu by'ukuri kiguhamiriza yuko nta gahunda na ntoya afite mu mubano wanyu ikindi ahangaha uzasanga umukobwa abikubwira yuko ashobora kuba afite abandi bantu bari kumutereta cyangwa se bari kumuganiriza you know ukaba ubizi ariko ugahatiriza ukavuga uti you know what ibyo ari byo byose reka nshyiremo imbaraga ibyo ari byo byose ashobora guhinduka akanzaho iyo yakubwiye ati yego mfite umuntu turimo turakundana akabona yuko ukomeje kuguhatiriza akakwereka yuko bimurimo cyangwa se uyu munsi akifata ukabona yuko ukorewe utuntu you know tw'abantu bakundana ukabona yuko you know ari muri iyo momenti muri ako kanya ariko niba yarakubwiye ati yego mfite undi muntu akagumya kuzaho kandi uzi neza yuko yabivuze yabiguhamirije mu maso yawe icyo ni ikintu kiguhamiriza yuko urimo urata umwanya wawe ubusa abakobwa akenshi iyo ibintu bitabarimo basha no kwitwaza kuvuga bati yego mfite undi muntu kandi uwo muntu adahari ariko muri makeya nta gahunda na ntoya bafite yo gukundana nawe nubwo baba bari kukwigaho cyangwa se barimo barapu you know barimo barapu barimo baragukoresha hari ikindi kintu bagucaho ukumva buzatiye ndamufite ariko akagumya akwikuraho cyangwa se mugumya muganira icyo ni ikimenyetso kitari cyiza mu by'ukuri aba ari kukugaragariza gishobora gutuma ufungura amaso ukamenya uti uyu muntu ni iki anshaka ikindi kintu ahangaha uzasanga amagambo ye akenshi atandukana n'ibintu ashobora kuba akora guys iki ni ikintu mugomba kwitondera cyane iyo umukobwa ubona yuko ibintu avuga mu by'ukuri atabishyira mu bikorwa ni ikintu kimuhamiriza yuko urimo urata umwanya wawe wose ibi wabifatira urugero rutoya cyane ashobora kuba akugaragariza uyu munsi akakubwira ati dukure ukabona ntabonetse akakubwira ati ndaguhamagaye ukabona ntaguhamagaye akakubwira ati you know what turajya muri picnic cyangwa se turakora iki n'iki ukabona ntabikoze icyo ni ikintu kimuhamiriza kuko uyu mukobwa ari mu rukundo ijana ku ijana ibintu byose avuga abishyira mu bikorwa kandi akaba uwa mbere kuba yakwitabira icyo kintu yavuze cyangwa se icyo kintu yavuze ati ndakora ukabona niwe wa mbere uteye iyo ntambwe igiye kuba iyayo iyo wabonye rero yuko ibintu bye bitamacinga ugomba gufungura amaso ukamenya yuko mu by'ukuri harimo micango ahangaha ikindi kintu ahangaha uzasanga amagambo ye ni makeya cyane iyo murimo muraganira sibyo umukobwa yagukunze guys aravuga ukibaza uti oh la la I don't know icyo ndakora icyo ari cyo kuko uyu mukobwa arandenze ibyo abakubwira byose mu by'ukuri biba ari ibintu bikubaka kandi bikunezeza umunsi ku wundi wumva yuko wakwicara wumviriza umunsi ku wundi iyo rero umukobwa wabonye yuko yabaye kimya yacecetse ya icyo ni ikintu kiguhamiriza yuko ibintu ntabwo bimurimo kandi nubwo wahatiriza gute niyo wamuruka nkaho gute mu by'ukuri yakwimye umwanya wo kuganira nta kindi kintu ashobora kuvuga mu by'ukuri cyakumira icyo rero ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko umukobwa mu by'ukuri ibintu bitamurimo ikintu cya nyuma ahangaha ngiye gusorezaho kandi gikomeye cyane wowe musore ugomba guhita ufunguka amaso n'iki n'iki urimo urakundana n'umukobwa cyangwa se ya umugore you know uzi neza yuko yubatse cyangwa se uzi neza yuko uyu mukobwa ashobora kuba afite umuntu
kiganiro murabizi ijana ku ijana umukobwa akaguhereza iyo opportunity yuko mushobora kuba mwakundana mushobora kuba you know mwahuza urugwiro ahanga urabizi neza yuko uyu mukobwa afite undi muntu akundana uraho nga usa nka urimo urakora competition mu byukuri uvunwa n'ubusa ni gute ushobora gufata umwanya wawe ujya gukundana n'umuntu uzi neza yuko atari hidetasha n'undi muntu uri mu buzima bwe iki ni ikintu mu byukuri kiguhamiriza yuko urimo urata umwanya wawe w'ubusa kuko kuba usaranganya you know amarangamutima cyangwa se n'ibindi bintu n'undi muntu wundi uwo mukobwa ashobora kuba yihebe cyangwa se arimo arakundana nawe ni kimwe mu bintu bizakuvuna kandi kugira ngo wivane muri uwo mutego bizagutwara igihe kinini cyane ni kenshi azakubabaza ni kenshi bizakuvuna kuko ubona yuko ntabwo uri guhabwa mu by'ukuri umwanya cyangwa se agaciro wakagombye kuba ufite imbere y'umuntu ushaka kuba agukunda mu by'ukuri ni ibintu rero ukwiye kwirinda cyane kuba wakora ikosa ryo kuba wakundana cyangwa se wakwemerera umukobwa ngo mukundane kandi uzi neza yuko afite undi muntu bashobora kuba bari gukundana ya nibyo bintu rero uko nari nabiteguye nizere yuko bifashije uyu muntu wanyandikiye kandi nawe musore wundi ushobora kuba ufite situation imeze nk'iyingiyi mu by'ukuri ni umwanya wo kugira ngo ufunguke amaso ushake umukobwa uguhesha agaciro nkuko nawe ukihesha wumve yuko mu by'ukuri urukundo rwawe rufite valere iri ku rwego rwo hejuru kandi igomba guhabwa umuntu mu by'ukuri ubikwiye ntabwo rero ugiye gutanga urukundo rwawe ku muntu ubona yuko mu by'ukuri atari tayari yo kwakira icyo uri kumuhereza si byo kuko uba uri guta umwanya wawe ubusa ahubwo kebuka urebe iruhande urebe ninde muntu mu by'ukuri ukwitayeho ninde muntu ninde muntu ukwakira ukuri wa mwari uzi neza yuko agufitiye urukundo akwirukanka w'amanywa na nijoro azi neza yuko ibyo akora byose bitari kugucana cyangwa se kukuvangira umwanya aba ari we uhereza umwanya aho kugira ngo uwute ku muntu uzi neza mu by'ukuri yuko urimo kwirukankaho nk'aho wirukanka umuyaga ya nizere yuko rero ibi bimenyetso hari uwo birafungura amaso kandi bikamufasha mu by'ukuri kuba yamenya aho ahagaze kandi akamenya n'iki ngomba guhita nkura kandi ngahindura mu buzima bwanjye kugira ngo urukundo rwanjye mu by'ukuri nduteganyirize cyangwa se nduhereze umuntu urukwiye niba hari ikindi kintu wifuza yuko nganiraho nacyo nakwishimira yuko wansigira igitekerezo cyawe aho ngaho muri komenti nkaza kubiganiraho nabyo ya nahuta rero imana ibarinde aho muri hose cha cha nahutaha bye bye.